baho neza bakunzi ba BTB Rwanda. Ni Steven, nishimiye cyane kubabwira inkuru nziza. Murakoze mu minsi iri imbere twakoranye inkuru n'umuntu witwa Mutamba kuri BTB Rwanda. Inkuru yanjye yavugaga ku bijyanye n'ubuhanzi n'icyifuzo nari mfite cyo gusubira ku ishuri. Mutamba rero muri icyo kiganiro niho yaje kunsabiramo ubufasha bw'uko habaye hari umuntu wadufasha gusubira ku ishuri. Uyu muntu ajya kumufasha aramubwiye ngo ndifuza ko ngufasha ukajya kwiga ku intego zawe ufite zo kuba muganga zikazanyuramo. Si igihembwe kimwe, si ibihembwe bibiri, si umwaka umwe, ni ukumufasha kwiga kugira ngo intego Steven afite zo kuzaba muganga zikunde. Ntabwo yishyura minerivare gusa, no, yishyura ibintu byose. Ndagusuhuje kaniho ikaze ukurikira TBT Rwanda umunsi ku munsi. Nitwa Juliet Mutamba. Ngo ha ikaze rero, niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, wiyumvemo ikaze na karibu. Niba kandi usanzwe uri umunywanyi wa TBT, nongeye kuguha ikaze kandi nkubwira yuko inkunga yawe ari ingirakamaro kuri twebwe. Niba ari ubwa mbere, kanda kuri subscribe kugira ngo ibiganiro byose dukora uzajye ubibona umunsi ku munsi. Kanda no kuri yanzogera kugira ngo ikiganiro cyose dukoze uzajye uhita ukibona nta wundi uragutanga. Uyu munsi rero nubona ko mfite akanyamuneza, ndanezerewe cyane kubwo inkuru nziza cyane nzaniye abanyamuryango ba TBT Rwanda. Sinzi niba mwibuka umuhungu witwa Steven ufite ubumuga ugendera mu kagare. Twakoranye ikiganiro, yaje angana ambwira ko ari umuhanzi. Actually ukuntu twanahuye, wenda kugira ngo nze kugera kuri iyo nkuru nziza, Steven twamenyaniye kuri WhatsApp. Sinzanakwiye nimero yanjye, ashobora kuba ari kuri YouTube. Anyoherereza video y'indirimbo ye yari yasohoye, ansaba kuyimusharingira, anyohereza na filime akinamo. Mu by'ukuri ntabwo yigeze anyaprochinga ankeneyeho ikiganiro. Oya, yanyaprochinze ankeneyeho ko mupostingira kuri WhatsApp, kuri aha ashoboka hose nyine hamusharingira kugira ngo igihangano cye kigere kuri. Nuko ndabibona, mbona ndeba filime akina, mbona akina n'ubundi ari uwamugaye. Tuvuga se ni script cyangwa ko uyu muntu yaramugaye? Noneho turaganira, ndamubaza se warabimeze gute. Nyine arambwira ati naramugaye, go tsinda umuhanzi, ndaririmba nkakina n'amafilime muri Ganza Films. Navuga nti se iyi ndirimbo sabyo kugira ngo mupostingire buriya, ahubwo uje kuri YouTube, sibwo naba nkufashije kurushaho? Mu by'ukuri jye namwakiriye nk'umuhanzi, namwakiriye kugira ngo ageze igihangano cye ku bantu benshi. Nyuma rero nimwakira, turaganira, turahuza, ambwira yuko yacikishije amashuri ariko yifuzaga kuzaba umuganga. Yagarukiye muri tronkome ngo yaratsinzwe kubera kwiga muri kondisiyo mbi. Abagikurikiye nyuma babyibuka, utarakibonye aze kukireba, ndaza gushyiraho link yacyo hasi uze kujya kukireba. Turakoze ikiganiro no kugira ngo angereho nabyo ntabwo byari byoroshye. Urumva umuntu ugenda mu kagare bisaba ko umuntu amushakira imodoka imuzana. Yari afite rero ngo ni mukuru wamufashije, bamushakira imodoka iramuzana, dukora ikiganiro mu buryo butari bworoshye. Ndibuka ko twe twabuze n'ahantu twicara, aho twakoreye naho twakoreye hari imyotsi. Mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye pe. Tukiri mu kiganiro, Paxson yaraje, Paxson wa TV One, amusezanya yuko icyo indirimbo ye azamutumira kuri TV One akajya anayiplaying. Ariko tukirimo kuganira hagati aho, nibwo namubaje nti se, kuko jyewe yambwiraga ko ubufasha akeneye bwa mbere akeneye nyine mu gupromotinga ubuhanzi bwe. Nkumva ariko namwumva aganira, hari ukuntu uganira n'umuntu ukumva nubwo atabashije kuvuga neza icyo ashaka, ariko ukumva mu by'ukuri ikintu akeneye apana icyo ashaka. Njye mbona akeneye ahubwo gusubira mu ishuri, kuko wumva afite intego, afite ambitions, avuga ati njye ndifuza yuko
abantu bamugaye badasuzugurwa babari mu nzego zose kavuga se umuntu yabikora gute kandi umva yaragarukiye muri 30 yego birashoboka kushobora kubona amahirwe ukaba wa performinga muri field runaka ariko iyo ufite ka education kabisa barakantu keza numva ngiye nkanje numva akeneye education mbere y'ibindi byose kuko ushobora gukoresha impano zawe kandi wiga ego ushaka kuririmba wiga ushaka gukina filme wiga ushaka gukora ikintu cyose wiga ariko ikintu kitwa kwiga ni ikintu cy'ingenzi ko byarinda kose education irakenerwa nuko niko kuvuga nti se ubonye amahirwe yo gusura ku ishuri wasubira ukiga koko arambwira ati amahirwe nayakura he kuko avuga ko yakuze yifuza kuzaba umuganga ndavuga rero niba ukunda TBT ukabona hari icyo wafasha Steven you're welcome ntanga platform gutyo ndigendera mu by'ukuri ikiganiro ntago cyarebwe kimwe mu biganiro rwose byanze kurebwa n'icya Steven kirimo kanze mbabwire ngo cyagize views zingahe ku bantu wenda bakurikira YouTube mushobora kubyumva kuko iyo kiganiro kitageze wanze n'igihumbi nta kirimo kame ntacyo pe ntacyo mu by'ukuri ntago namukoresheje pe kubesha nica iyo dukora ubukeneye amafaranga ariko mu kuri pe intention zanye ntago zari amafaranga kuri Steven iyo aboneka byari kuba byiza ariko atanabonetse nibura ariko intego nyamukuru ikagerwa nicyo kintu nifuzaga rero twa na producing cyo kiganiro kirihe mana yanjye Steven where are you Steven oh Steven ari he mu kagira imana Pobo ya tukwa cha prodinze huu matari changa. Kuchiga na cha Steven hari kuchivana. Ni mkwezi ni mmeza vili. Ok. Kugeza ubashize ibyumweru bitatu dukoranye na Steven. Ndababwiza ukuri ko gifite views 960. Hano ubwo igihumbi cyuzuye. Yibibona ko cyahiye nyine ndavuga nti ok. Ngo nakundi afika rero cyabine nagerageje buriya ngo buriye mukwe ntakaba tagize afika nari nagerageje cyakora kubwa amahirwe Parkson ibyo amwemerera arabikora abatumira kuri TV1 ndirimba yaraye prenga arayimuhereza ndavuga nti nta kibazo nuko inuvaga bimpagije akavuga okay kuba nibura yarahuriye n'umuntu nka Parkson azamuhuza n'undi gutyo ya ubwo kwiga uteka ni uzinzira azabinyuzamo ariko guess what nta hacemo nk'icyumweru kimwe ariko reka ne kuvuga amagambo menshi reka ndeke Steven ababwire Steven ntago turi kumwe mu buryo bufatika ariko turi kumwe reka mureke abibibwirire Steven ibintu byo kwita TBT ngo ni BTB uzambona n'ugaruka reka bishiremo hanyuma abibwirire ibyabaje muri zo views 900 muri uko kutarebwa ku kiganiro muri uko kwiyakira kwanje mwumve ibyavuyemo neza bakunzi ba BTB Rwanda ni Steven nishimiye cyane kubabwira inkuru nziza murakoze mu minsi iri imbere twakoranye inkuru n'umuntu witwa Mutamba kuri neza bakunzi ba BTB Rwanda ni Steven nishimiye cyane kubabwira inkuru nziza murakoze mu minsi iri imbere twakoranye inkuru n'umuntu witwa Mutamba kuri BTB Rwanda inkuru yanjye yavugaga ku bijyanye n'ubuhanzi n'icyifuzo nari mfite cyo gusubira ku ishuri Mutamba rero muri icyo kiganiro niho yaje kunsabiramo ubufasha bw'uko habaye hari umuntu wadufasha gusubira ku ishuri mbona umuntu nyuma y'icyo kiganiro rero naje kubona nimero yampamagaye nditaba umuntu arambwira ati se urumva wasubira ku ishuri ati umuntu yarambwiye ati amakuru y'igatagara se warayabajije ndamubwira nti amakuru y'igatagara si ndayabaza neza ariko nzabaza nzakubwira ubwo nanjye mu gitondo bikeye yampamagaye bwije
mu gitondo bukeye ubwo urumva niho umutima wari uri mpita ntangira kubaza amakuru y'Igatagara. Tubaza amakuru y'Igatagara, Igatagara ndagenda njyayo, ndagenda njya Igatagara mbaza amakuru yaho, mbaza uko bigenda byose. Hanyuma uwo muntu ndamusubiza ndamubwira nti navuye Igatagara bansabye ibintu n'ibi, ndabyindayohereza. Uwo muntu atanga amafaranga yo kugura ibikoresho y'ishuri. Ubwo uyu munsi ni kuwa gatandatu nibwo nagiye Igatagara. Urumva nishimye, ndashimira cyane umuntu ntabwo yifuje ko izina rye ryamenyekana. Icyo yansabye ko gusa nasubira kwiga, ariko we ntabwo yifuza ko izina rye rivugwa. Gusa ndamushimira cyane, Imana imuhe umugisha. Ndashimira cyane Mutamba wadufashije kudukorera ubuvugizi. Imana ikomeze ibagure muri BTB Rwanda n'abakurikira BTB Rwanda bose. Imana ikomeze ibahe uwo mutima w'urukundo, umutima wo gufasha, kandi ikomeze ibakomeze, mukomeze mukorere ubuvugizi n'abandi benshi. Ubu nsubiye ku ishuri rero ndishimye. Abakunzi ba BTB Rwanda mudusengere cyane kugira ngo zagende neza, kandi twizeye ko bizacamo bikagenda neza tugatsinda neza. Murakoze cyane rero BTB Rwanda, turabakunda cyane. Mutamba mwarakoze cyane, mukomeze mukurikire BTB Rwanda, kandi turabashimira cyane. By'umwihariko turashimira cyane umuntu wagize uwo mutima wo kuvuga ati reka mfashe uno muntu asubire ku ishuri. Ndashimira Mutamba watanze icyo gitekerezo cy'uko uvuga ko twasubira ku ishuri, hanyuma tugahita tubona ubwo bufasha. Imana ikomeze ibahe umugisha, yaba uwo muntu wamfashije, yaba Mutamba, yaba n'abakurikiye BTB Rwanda bose. Twizeye ko umutima wo gufasha twese tugomba kuwugira. Murakoze cyane, umunsi mwiza. Amwumvishe rero uwo ni Steven, ariko Steven kuba atazi kuvuga TBT Rwanda byo turabyita iki. Yampaye iyo voice agiye kugenda nifuje kumuherekeza mu by'ukuri, ariko ngira imbogamizi bitewe n'ahantu yari ari pohara ni Ntarama, warenze mu Karumuna, yewe byari birebire. So urumva rero tuba dufite imbogamizi nyinshi mu kazi sitoroshye, ariko mu bushobozi bwacu nta kibazo. Nubwo ntamuherekeza, nubwo as long as yabonye umuntu umufasha. Guys, ntabwo ari ukumufasha byoroshye. Uyu muntu ajya kumufasha aramubwiye ngo ndifuza ko ngufasha ukajya kwiga ku intego zawe ufite zo kuba muganga zikazanyuramo. Si igihembwe kimwe, si ibihembwe bibiri. Sinzi niba umuntu urumva ibyo bintu. Si igihembwe kimwe, si igihembwe kibiri, si umwaka ntangiye kuvugisha, si ibihembwe bibiri, si umwaka umwe. Ni ukumufasha kwiga kugira ngo intego Steven afite zo kuzaba muganga zikunde. Ntabwo yishyura minerivare gusa, no, yishyura ibintu byose, minerivare, akishyura ibikore, buri kintu cyose gikenerwa. Rero Steven nawe yashyize imbaraga bajya gushaka ishuri Gatagara, bakoresha utuzami, hari ibizami bakoresha nubwo nari mbizi, kugira ngo barebe kuzabasha kuba muri amviyonoma yaho. Arabitsinda Steven kugeza uyu munsi. Inkuru nziza nayo mbazaniye, Steven ubu ni umunyeshuri official, yasubiye kwiga, afite umuterankunga, afite support, arishyurwa, nta cyose cy'amenevare afite, nta cyose cy'ibikoresho afite. Oh my god, I'm very happy. Nanubwo mushobora kubyumva nagiye nkora ibintu byinshi, ariko kimwe mu bintu benshimishije mu buzima bwanjye ni ukubona Steven abona umuterankunga, akabona ishuri, ubuzima bwe kongera gusubira ku murongo. Inkuru ya Steven nyikuyemo amasomo abiri.
uyu muntu wamufashije yanze no kutuvugana izina rye yarabyanze ntabishaka mu byukuri abantu beza baracyariho kandi no badafasha just to show off ufashije ukanigaragaza ndimbona nta kibazo kibirimo ariko noneho hari ibanga ririmo gufasha ntunigaragaze irindi somo nkuyemo no kudacika intege ngo wihebe uvuge ngo ibintu nakoze maybe nta kintu byatanze mu byukuri ku bantu bazi YouTube kuvuga ngo ikigabo kitagize views igihumbi habonekamo umuntu ufasha ubundi mu byukuri umuntu ushaka gufata iyo initiative ni umugambi w'Imana si ku bwanje suko nakoze ikigabo ibintu byateganyijwe n'Imana kamem ikindi kintu byanyeretse nitukaje dusuzugura umubare w'abantu batureba abantu 900 ubazinyimo no compound ndimo ntago bakwirwa abantu 900 ni benshi so rero njewe nashimye Imana nizera ko n'umuntu wese ugiye kiganiro yashimye Imana umuntu wese arebye uzi Steven umuryango wa Steven ndabashimira Imana banyamuryango ba TBT banywanyi ba TBT Imana ibahumugisha Imana ibahe umugisha by'umwihariko ndashimira umuntu wafashe n'umumama wafashe initiative yo gufata Steven akamushyira mu bana be kugira ngo amwishyure ishuri paka ageze ku nzozi ze Imana iguhe umugisha utagabanyije Imana simbi igukubira inshuro abana bawe ntibazigere na rimwe bacana cyangwa basabirize Imana iguhe umutima wawe ushaka urubyaro rwawe rusadirirwe neza nkuko nawe ugire neza Steven utamuzi Imani gumugisha Imani gumugisha mbisubiyemo Imani ikunezeze ikorewe buri kimwe cyose wifuza mu buzima bwawe niyo nkuna rimbazane rero u Steven ari gatagara Nyanza ahabishaka mu buzambwire tuzaje kumusura kuri visite so ndumva ari ibyo ngibyo niyo nkuna nifite ndvaga ngomba kwibasangiza kujya kumerekeza byarananiye transport nanizeye iranga Burundi ya kandi nta plan B ntaki so ntabwo babyoroshye mwabantu mwe aka kazi dukora nubwo mwamubona ari ibintu byoroshye ariko nakazi gakomeye karemere gasaba ubushobozi gasaba imbaraga gasaba ibintu byinshi excuse me so ngaye nkuko rero ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha kandi nizera yuko tukiri kumwe n'undi muntu uzaza hano ari umuntu koko ukeneye ubufasha murabizi neza ko nshyiraho nimero y'uwo muntu Steven mwarabibonye nta muntu wigeze unyandikira okay abanyandikira bamumbaze nabahaye nimero ze nta umva nishyiraho nimero ye hanyuma nzi neza yuko ibyo dukora iyo tubiba haraho biba biri kwandikwa igihe kiba kizagera Imana ikabitwitura ariko apana ububandi murakoze cyane rero nitwa Jet Mutamba ibiganiro bya TBT nakagaruka umba mbonye kuhaje iteye ubwoba kwetswe mu bitekerezo mukomeze munsigikire mufate akaboko munkomeze mu nkandi mugongo kugira ngo nkomeze kuko ntago byoroshye ariko kuba umuntu atacitse intege ahashize kuba uyu munsi nkikora ubwabyo ni sinye nziza yuko ari Imana izankoresha so rero nta muntu ujya wikore ukora wenyine mukomeze mu supporting ndabasabye mukomeze mu supporting mufate mu kuboko ibicane nje ntago byabura ariko iyo mbonye umuntu nka Steven agiye ku ishuri ya dropping out kubera ubushobozi buke kubera kwiga ku bigo bidafavoriza bamugaye kubera kugenda ibirometero kandi yaramugaye bagenda bamucunga mu kagare uyu munsi akaba ari gatagara Nyanza afite gahanti yuko aziga nta kintu na kimwe abazwa uretse kwatendinga mu ishuri agakurikira amasomo akamera nk'abandi bana numva mvuga ngo ikizaba cyose nzagikora ariko TBT ikomeze hagarare ndabashimiye cyane rero naho ubutaha Imana ikomeze barinde turi kumwe.